Ndabasuhuje reka mbahe ikaze mu kiganiro cya none. Ni ikiganiro turi buze kugaruka n'ubundi nk'uko bisanzwe ku bworozi bw'ingurube, ingurube z'amoko atandukanye, uburyo dushobora kuzorora kandi zikaduha inyungu. Ni ingurube ubushize twarimo tuvugaho ingurube zo mu bwoko bwa Landrace, twabonye ibyiza byazo, tubona ibyo umworozi ashobora gukora. Hanyuma rero mu gusoza icyo kiganiro nabasezeranyije ko uyu munsi turi buganire ku bijyanye n'ubworozi bw'ingurube zo mu bwoko bwa Pietre. Ingurube za Pietre ziri hirya no hino mu gihugu kandi aborozi barazishimira, ariko akenshi ntidukunze kumenya uko zororwa, inkomoko n'ibindi. Ndagira ngo rero nongere mbahe ikaze mwebwe mwahisemo kubana natwe muri iki kiganiro, ariko nanone namwe mwahisemo gukanda subscribe kugira ngo uko dushyiraho video nshyashya mujye mubibona. Namwe turabashimiye. Biranashoboka ko aho uri hirya no hino uteganya kuba wakora subscribe kugira ngo ibiganiro dushyiraho byose bijye bikugeraho uko tukibishyiraho ubu wa mbere mu babibona. Nawe turagushimiye kandi tunagushishikariza gukora subscribe mu bihe byihuse kugira ngo ubashe kubona amakuru yihuse kandi yizewe. Ndetse nawe wagiye ugira uruhare mu gusangiza abandi inshuti zawe link zitandukanye z'ibiganiro tugenda dushyira kuri YouTube ku murongo wacu wa Kabura Farms channel. Nawe turagushimiye kandi ibyo ngibyo ukomeze ubikore rwose, tugire uruhare mu guteza imbere ubworozi bwacu bw'intamati, ubworozi bwacu bw'ingurube. Wowe rero uri burasirazuba bw'u Rwanda, iburengerazuba bw'u Rwanda, mu majyaruguru, mu majyepfo, mu mujyi wa Kigali, mwese ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze. Mu kanya gatoya ndaza dutangira n'igice cya mbere tureba inkomoko ya Pietre. Ikaze kuri mwese. Reka rero uyu munsi mbamara amatsiko. Mu kubamara amatsiko rero, ingurube za Pietre zikomoka, inkomoko ya mbere y'ubwoko bwa Pietre ni mu Bubiligi, mu gihugu cy'Ububiligi, mu mujyi ubusanzwe n'ubundi witwa Pietre, ari nawo waje kwitirirwa ino ngurube. Ni ingurube rero yakomotse ku mvange z'ingurube zakomotse mu Bufaransa ndetse n'izo mu Bwongereza. Aborozi bo mu Bubiligi bamaze kuzihuza bazivanga n'ingurube zo mu gasozi, bagamije kubona umusaruro mwiza w'inyama kandi zidafite ibinure. Nguko rero uko Pietre yavutse. Yamamaye cyane rero mu gihugu cy'Ububiligi ndetse ku isi muri rusange ntizwi cyane, ariko mu gihugu cy'Ububiligi yaramamaye cyane kugeza mu 1960. Mu 1960 nibwo ingurube za mbere zagiye mu bindi bihugu nko mu Budage no mu Bwongereza. Aborozi bo muri ibyo bihugu bakaba barashakaga mu by'ukuri nabo kuzamura ireme ry'inyama zikomoka kuri Pietre kandi zikungahaye ku nyama zumutse zidafite ibinure. Niwo mwihariko wayo rero, buriya Pietre nta binure igira. Ngira ngo aho uri ukurikiye ushobora kwibaza uti Pietre imeze iti? Ngiyi Pietre mubona kuri ekara zanyu. Pietre rero nuyitegereza urayisangana ano amabara y'umukara ameze nk'ibiziga, ariko azengurutswe n'andi ajya kweruruka mo gatoya, asa n'ayakoze urugori ku mabara y'umweru ndetse n'ibara ry'umweru muri rusange. Turaza kubibona mu kanya. Gusa dukomeje nababwira ko mu bihumbi 2004 abashakashatsi bo muri kaminuza ya Liège bakoze ubushakashatsi. Bakora ubushakashatsi kuri Pietre bagamije mu by'ukuri kugira ngo barebe uburyo bakongera umusaruro kurusha izo mu myaka yabanje. Muribuka ko ahagana mu 1960 aribwo yamenyekanye cyane, ariko ubushakashatsi bugenda bukorwa umunsi ku munsi, umwaka ku mwaka, n'abashakashatsi batandukanye. Aba rero bo muri kaminuza y'i Liège nibo bakoze ubushakashatsi mu minsi twavuga ko ari vuba nubwo atari vuba cyane, muri 2004, bashaka kumenya mu by'ukuri imiterere yayo n'uburyo yabafasha kugira ngo babone icyororo cyiza n'umusaruro mwiza w'inyama ukunzwe n'abakunda akaboga k'indyohesha birayi.
ngiyi rero imiterere yayo. Ngiyi imiterere yayo turaza kugaruka kuri iyi foto yayo, ariko mu by'ukuri nk'uko nari maze kubibereka igira ibara ry'umweru ririmo amabara mato afite ishusho y'uruziga ku rugore rwayo cyangwa se ku mpera zayo cyangwa se ku rugara rw'urwo ruziga hariho urundi rujya kweruruka rugizwe n'ubwoya bw'umweru, hanyuma ahandi hakaba hari ibara ry'umweru dede. Igira rero amatwi asa n'ayahagaze ariko adahagaze neza kandi ikajya kubyibuha ugereranyije n'andi moko twagiye tubona. Izwiho rero kororwa byoroshye, ntabwo igora aborozi kandi iritonda, nta mahane igira nikubagana ugereranyije n'andi moko. Ni ya ngurube udashobora gupfa kumva yasakuje nk'izindi, ni ya ngurube iyo yariye rwose iriryamira. Ngira ngo twagiye tubona mu biganiro byacu bitandukanye imiterere ya zimwe mu ngurube. Reka rero nsubire inyuma gatoya, nibyo nari maze kubabwira ngo igira amabara y'umukara ameze nk'uruziga akazengurukwa n'andi ajya kweruruka, murimo murabibona ajya kweruruka kandi afite ubwoya bw'umweru. Nuko iyi ngiyi isa n'irimo kurya, ariko murabona ko amatwi yayo ntabwo mu by'ukuri ntacuramye ntanahagaze, ahubwo asa n'ayahagaze ariko adahagaze neza. Ngiyi rero Pietre mujya mwumva, uzayibwirwa n'imikaya cyangwa se imihore mubona mu ntugu, igira mu bitugu hagaye, ikagira ijosi rigaye kandi ririho imikaya rwose, ikagira amatako afite imikaya igaragarira amaso. Nicyo ngicyo nababwiraho kuri Pietre. Ariko tugikomeza kuri Pietre nanone, imiterere yayo ituma byorohera aborozi kuba bazororera hanze cyangwa mu biraro. Hari ingurube udashobora kororera hanze, hari n'izo ushobora kororera hanze, hari izikunda mu biraro, hari n'izo wakororera hanze ntizigire ikibazo. Izi Pietre rero zihanganira haba mu biraro cyangwa hanze, ukaba wazishumura nk'ahantu wazitiye. Ikindi nanone imiterere yayo y'imikaya yayo iba myiza, biyigira ingurube itanga icyororo ku yandi moko, cyangwa se mu zindi ndimi ibyo bita cross breeding. Ukaba wafata Pietre ukayibangurira kuri Large White, igira imihore myinshi ku ijosi nk'uko nari maze kubabwira, ndetse no mu bitugu, bituma aborozi benshi bayikunda. Gusa hari ibyo ugomba kumenya kuri iyi ngurube yo mu bwoko bwa Pietre. Inyagazi yayo ni nziza, itanga icyororo, ariko iyo ibyibushye cyane ntizitanga umusaruro wifuzwa kubera umubyibuho, ku buryo rwose abenshi usanga batabyishimira, bakunda kuzivanga n'andi moko. Gusa iyo ushaka kugira icyororo kitavangiye cyazo, uzajya utanga icyororo ku yandi moko, ni byiza korora izi nyagazi. Niba rero uzorora, irinde ko zibyibuha cyane ku buryo zitazagupfira ubusa. Hanyuma hari ibindi rero nk'ibi twari tumaze kuvuga, ni ikintu wavuga ko ari nk'inenge, ariko hari n'ibindi bayinengaho kubera wa mubyibuho wayo. Igira mu ngingo hasa n'ahadakomeye, ku buryo akenshi aborozi babizi bashobora kuba, wenda wowe udukurikiye ushobora kuba warabibonye, iriremerera. Mu kwiremera kwayo rero ikunda kuvunika ubusa, ishobora kunyerera ikikubita hasi ubwo ikaba iravunitse. Ubwo urumva ni igihombo ku mworozi. Ishobora kutavunika ngo ipfe, ariko urabyumva nyine ntiwajya kuyunga n'ibiro byayo. Abashakashatsi rero bo muri kaminuza ya Virginia muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu 2000 nibo bagaragaje ko inyagazi zayo zibyara neza kandi zikabyara cyane, ariko zikagira ibibazo byo konsa, zikagira ibibazo by'amagurube. Zigira amagurube makeya, bituma aborozi bayo bahitamo kuba bavanga n'ubundi bwoko kugira ngo nibura bitanga umusaruro ku bijyanye no konsa no kubona amagurube. Ugereranyije rero n'andi moko, abashakashatsi batandukanye barimo abo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse no mu Bwongereza bavuze ko muri rusange ugereranyije n'andi moko, za Large White, za Pietre, za Cambra, za Berkshire n'izindi, iyo ntikura ku rugero rwihuse cyane. Ubwo ako nako babonye mu bushakashatsi bagiye bakora. Ngira ngo ni byiza ko nk'aborozi ibi nabyo tugenda tubimenya. Ariko nubwo hari ibyo bayinenga, ntabwo bivuze ko ifite ibibi gusa, uretse ko nta n'ibibi dede ifite, ahubwo hari n'ibyo bayikundira. Ikintu cya mbere bayikundira ni bimwe navuze byo kororerwa ahantu hatandukanye, ntibiyitere ikibazo, ariko nanone byorohera aborozi bato batari aborozi banini, birumvikana. Cyangwa se iyo tuvuze hano aborozi bato, tuba dushatse kuvuga small scale farmers. Aborozi banini ni large scale farmers. Biraborohera kuyorora, cyane cyane kubororera mu biraro, kuko urumva hose ibasha kuhaba nta kibazo. Uretse kuba yorohera kandi aborozi yorohera, inatanga inyama nziza zitarimo ibinure, zidafite ibinure byinshi. Nta binure rwose, inyama yayo
iba yumutse. Inyagazi za pietre zibyara byinshi kandi zikabyara ibyana bikura vuba, gusa wagereranya n'andi moko nyine ukabona ko bitari ku muvuduko nk'uw'ayandi moko twabonye nk'uko twabonye ubushize. Nta bintu rigira nibyo nari maze kubabwira, kandi usanga inyama zayo zumutse rwose. Ariko se nari maze kubabwira ngo turazifite mu Rwanda, nibyo ntabwo mbabeshya, pietre zirahari, zihageze vuba, zikomoka mu Bubiligi, ariko twabonye ko ziri hirya no hino naho zagiye ziturutse mu Bubiligi. Kimwe rero no hirya no hino ku isi ingurube zo mu bwoko bwa pietre mu Rwanda turazihasanga, ariko nta makuru arambuye ushobora kuzibonaho kubera ko ziracyari nshya. Uretse no mu Rwanda, no mu bindi bihugu usanga itazwi cyane, imenyekana cyane mu Bubiligi, ariko mu bindi bihugu nko mu Bwongereza yororwa n'aborozi bake, nabwo bayororera kwibangurira ku yandi moko kugira ngo irusheho gutanga umusaruro, cyane cyane wibanda ku kugabanya ibinure mu nyama z'andi moko z'ingurube z'ayandi moko. Ubwo rero reka twizere ko mu Rwanda ubushakashatsi buzabaho bugakomeza, aborozi bagakora ubushakashatsi kuri iyi ngurube tukareba koko mu by'ukuri niba ari ingurube nziza. Gusa kuba nziza ko abayizi murabizi igira inyama nziza cyane rwose. Reka rero mu kanya gatoya tuze twerekeza mu gice cya kabiri. Nababwiye ko hariho abatwandikiye, hariho uwatwandikiye mvuye kure Alexandre, reka tugushimire ko agize umwanya wo kureba video yatambutse, hanyuma aratubwira ati ese mwatwereka n'amafoto atandukanye ya Raj White ya Landrace. Landrace ni ingurube twavuzeho ubushize tugaragaza ko iba mu moko atandukanye, haba mu Faransa, mu Butaliyani, muri Finland, muri Norwegian, muri Norvege, mu Bwongereza, mu Bubiligi, mu Budage n'ahandi. Aravuga ati ese mwazatweretse amafoto. Gusa mu kanya ndaza mbereka amafoto atandukanye ngira n'icyo mbivugaho. Ikaze mu gice cya kabiri mu kanya gato. Nk'ubu nimurebe muri ano mafoto, iyi ngiyi ahangaha mubona kira kirisere ni American Landrace nk'uko mubibona hejuru, ariko ndagira ngo mwitegereze ibintu bibiri kuri iyi foto. Mwitegereze amatwi, murabona ko amatwi asa n'ayaregarega ajya kureba hasi. Murebe no muramba kuva ku ijosi ugera hepfo ku murizo. Hanyuma iburyo bwayo hano nk'uko mubibona ni British Landrace cyangwa se Landrace yo mu Bwongereza. Nayo nimuyireba murabona ko amatwi yazo ateye kimwe, ndetse n'umuramba wayo kuva ku ijosi ugera ku murizo murabona ko nawo ujya ari muremure. Murabona rero ko muri rusange nubwo ari zo mu bihugu bibiri, imwe yitwa American Landrace indi kitwa British Landrace, ariko zijya kumera kimwe. Gusa iyo urebye nk'iyi ngiyi ijya kuba ndendemo gatoya, mu gihe American Landrace twababwiye ko ifite amoko agera kuri ane yagiye avangwa, yo isa naho iciye bugufi. Ngira ngo ahangaha murabibona, ndetse inshuti yacu mvuye kure ibyo ari byo byose ngira ngo uradukurikira kuri no video uraza kubibona ko bitandukanye. Iyi rero ni Danish Landrace. Danish Landrace nayo niyo muri Denmark niho Landrace ituruka, niho ikomoka. Hanyuma noneho wareba neza ku matwi urasanga imeze nka za zindi tumaze kubona, ikaba ngufi. Izi ni inyagazi, ikaba ngufi. Hanyuma wanareba iyi ngiyi Dutch Landrace yo mu Buholandi, nayo murabona ko ari nini, kandi mukabona ko amatwi yazo ateye kimwe. Rwose mushatse mwanarebera kuki, mwarebera ku miterere y'amatwi yazo. Amatwi yazo iyo uyarebye ubona ko ajya kwicurika, ajya kureba hasi, ntabwo ahagaraye nk'aya Diroke twabonye, cyangwa se ngahagarare nk'aya Pietre ntahagaze gutya, ahubwo asa n'ayameze gutya, ajya gucurama, ntacuramye, ntatambitse, ntageze gute, ariko murabona ko bitandukanye. Ngira ngo rero nshuti mudukurikiye muri ibi biganiro byacu, ni byiza ko mugenda mureba imiterere, twavuga ngo ni characteristique cyangwa se physical appearance, imiterere y'inyuma y'ingurube tugenda tubona, mukabasha kumenya itandukaniro ryayo. Nujya mu ifamu yanjye, nujya mu ifamu yuriya, bizakorohera kumenya ingurube niba ari imvange ya Pietre Landrace cyangwa se ari Landrace cyangwa se ari Raj White n'ibindi. Reka rero mbashimire mbabwira yuko tugeze ku musozo w'ikiganiro cya none, w'isomo rya none, tubashimira kubana natwe.
tubashimira kubana natwe kugira ngo tujye twungurana ubwenge. Wowe rero udukurikiye ndetse nawe uzareba ino video, ndagira ngo nkubwire ko ushobora kuganira natwe binyuze muri email. Ushobora kutwandikira kuri kaburafarms@gmail.com, ndetse ukaba wanatwandikira ukatwandikira kuri 0788 92 93 57. Ubutumwa bwawe tukaba twabubona. Ushobora no kujya hasi munsi ya video ahandikwa comment ugashyiramo igitekerezo cyawe nk'uko mvuye kure yabigenje, ukaba waduha igitekerezo cyangwa se ukaduha icyifuzo, ibyo wifuza ko twazabaganiriraho ubutaha byose tukabigushakira kandi tukabikugezaho nk'akanya ko guhumbya. Nguko uko bimeze rero, turi kumwe namwe ngo duteze imbere ubworozi bw'ingurube mu gihugu cyacu. Turi kumwe namwe ngo duteze imbere ubworozi bw'ingurube kuri buri muntu ku giti cye, twungurana ubumenyi mu myororere igamije inyungu kuri buri wese. Muhahe muronke, mworore mugwize kandi mubone inyungu mu byo mukora. Amahoro. Ubutaha ndagira ngo tuzarebe ku bijyanye n'uburyo warinda ibyana bikivuka kugira ngo bibone icyo bita umuhondo, kugira ngo bidapfa vuba. Uburyo ushobora kunganira amagurube ya nyina mu gihe habayeho icyo kibazo. Ibyo nibyo tuzarebamo ubutaha. Ntuzacikwe. Nucikwa urabyumva, uzabibona nyuma, ariko nta kibazo, uzanabane natwe, ntacyo byaba bidutwaye. Kandi mukore like, mukore share kugira ngo n'abandi babashe kubona buno bumenyi. Wowe utarasubscribing ushobora gukanda kuri subscribe, ugakanda kuri subscribe, ugakanda ku nzogera iri hirya, uzahita uyibona, hanyuma ibyo dushyira bigahita bikugeraho ako kanya. Murakoze cyane, naho ubutaha.